imana ishimwe kandi imana mu ijuru ihabwe icyubahiro hanyuma nkuru ariyo nkuru murabona neza ndetse nashimye cyane amakuruzi hanyuma tunezerewe imana cyane kuri mugoroba nanjye mfite amahoro menshi cyane imana ishimwe cyane hanyuma niba ufite ayo mahoro rero yasangiza abantu bakurikirana YouTube channel yitwa Twizeyimana Emmanuel basanzwe bumva ijambo ry'imana basanzwe bumva indirimbo z'umuhanzi Twizeyimana birumvikana hanyuma turasaba ngo by'umwihariko ugire gute aho dusengera imana Imana iba umugisha tujye kubwira ibikomeye niyo tujye kubwira ibikomeye uhita yakubwira abantu batuye isi ibintu tugiye kuvuga aho iteka imana gusa uri mu mwuka sana imana iguha umugisha cyane rero hanyuma tujye kuganira ijambo ry'imana rivuga ngo ukwiye gukora ukwiye gukoresha ubutunzi bwawe uko imana buguhaye mbese ukwiye kubaha buri muntu wese uko umubona mu buzima bwose uri buciriritse ahari wasanga imana imukoresha nka marayika kugira ngo utegure ejo hazaza mwunganiye gatonya dufite ubutunzi nta mpamvu yo kubona umukene umusuzuguro kuko umenya ko umukene wawe ari umukene nawe umufashe mu kibazo kandi ikindi afite uwamuremye amen afite uwamuremye amen yego ntabwo wamusuzugura nta mpamvu yo gusuzugura umukene utageze umukene kuko mu butunzi bwa hano mu isi burashira ariko iyo wibikiye ubutunzi bwo mu ijuru amen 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 ni ukuvuga ngo iyo ufite ubutunzi bwo mu ijuru ubwo burashira ariko ufite ubwo mu ijuru kandi ibanga rero mwumvaganiye ibanga ni uko ubutunzi bw'isi budukira ushobora kubukoresha neza bukasabwa kubaho neza ejo hazaza ushaka uyu mubiri murumva ni ubutunzi bw'umubiri kamera ariko iyo ubukoresheje neza ugafasha neza abapfakazi impfubyi ukabana neza n'abashonji by'umwihariko ejo hazaza umubiri umara kuyagura usababo neza ko witeguye Yesu niwe yavuze ngo mubike ubutunzi bwanyu aho inguzu n'ingese zitajya gute zitagera ariko gatonya sobanura ego ni gute abakene abatunzi banga bakene gukorera abatunzi banga bakene iyo mpamvu babanga babongera ngo barishonga bishongora bakabishongora impamvu ni uko bafite kudahishurira murumva kweri ntabwo afite ihishurirwa yuko iyo ufashe umukene ubugize gute ubufashije imana impamvu abo bantu ntabwo baragira iyishyurirwa niba ufite iherezo iyo umuntu ufite iherezo ryiza byanga byakunda abana neza n'abantu bose wemera yuko umukene uyu munsi aba umukene ejo akaba umukene ibyo birasanzwe ibyo birashoboka amasikariye tugira amasikariye amanuka n'ayazamuka iyo umuntu azamutse yitegura no kumanuka iyo umuntu amanutse gato iyo umuntu amanutse abazazamuka kandi ngo ushagura n'umuntu urugero azamuka ariko ejo mukazahura amanuka dukwiye kubaho mu buzima bwo kubahana dukwiye kuba mu buzima buke bugufi dukwiye kuba mu buzima bufasha abantu bose no kubaho no korohera yego aha ni umutunzi se kuki yabonaga muri Lazaro tubona muri Luka 16:16 yego urakoze reka tunasome tubabwira abantu batagira ngo ni ibintu by'amagambo cyangwa se reka amasome batagira ngo ahari ni ibintu by'amagambo ntabwo tuvuga ibintu bya bibiliya tubabwira ni ku ijambo ry'imana reka tubisome yaratubwiye ngo uyu mukozi w'imana niyo nkuru yaratubwiye ngo dusome muri Luka ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 16:16 umurongo wa 19 reka dusomere ngo Yesu titiranga ngo umugani w'umutunzi n'umukene hari umuntu wambaraga imyenda y'imihengeri n'iy'ibitare byiza iminsi yose agahora adamaranye kandi
hariho n'umukene witwaga Lazaro wahoraga aryamye ku muryango w'umukire, umubiri we wuzuye ibisebe, imbwa nazo zarazaga muri gata mu birenge, kandi yifuzaga guhazwa n'ubuvungukira buva ku meza y'umutunzi. Yego, bukeye umukene arapfa, abamayika bamujyana mu gituza cya Aburahamu, n'umutunzi nawe arapfa, arahambwa ajya ikuzimu, arababazwa cyane, yubuye amaso arebye Aburahamu ari kure na Lazaro ari mu gituza cye, arataka ati, Aburahamu sohoka mbabarira, wohereze Lazaro akoze isonga y'urutoki rwe ku rurimi, Imana ishimwe cyane kuko mbabazwa n'uyu mubiri. Aburahamu aramubwira ati, mwana wanjye ibuka yuko wahawe ibyiza byawe ukiriho, Lazaro nawe yahawe ibibi, none aguwe neza hari hano, aguwe neza hano, naho wowe urababazwa cyane, kandi uretse n'ibyo, dore hari umworera munini cyane ahuri naho turi. Imana ishimwe cyane, urakoze cyane, umukozi w'Imana. Ni ukuvuga ngo umukire akiriho yabonaga ko ari umukomeye, yaradamaraye muri iyi minsi. Rero abantu iyo babona bameze neza afite amafaranga, aba yumva ko ari buhagaze, aba yumva ariho, nanjye magabo ngo ndiho, aba yumva nta n'uwamunye gari. Yego, niko bimeze. Ariko buriya ubutunzi bujya bushira bwitera amababa, birabivuga cyane, bujya bushira, burashira rwose. Iyo bushize se umaze gupfa, bwa butunzi bwawe ukoreye ntakintu waba umaze, nawe ugeze ufasha abakene, utigeze umenya abantu, utigeze utanga n'amatunda n'icyacumi, ni ukuvuga ngo Aburahamu yabibwiye neza uyu mutunzi. Yego, yaravuga ngo yamaze gupfa, bamaze gutandukana mu rugo, kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo uyu Lazaro yabaga ku muryango yahoraga akomanga yicaye, yahoraga avuga ngo nibura icyamabarira nkabona uturyo duke tuvuye hehe ku meza y'umutunzi. Abantu barimo banza barimo barifuza ibiryo bivuye ku meza y'abatunzi kandi abo ntibabiguha. Yego, ati mwafunguye, data we dufashe, akamureba ati toka toka, ati yamuteze imbwa zanjye, sikurike. Umuntu akagenda arira, akagenda afite ububata, umuntu nawe bizashira. Ariko akagera n'ahandi hantu ashobora kugenda ku mukire yakomanga, akamubona akabona ko afite ikibazo, akamufungurira. Uwo nguwo rero, uwo nguwo azaryama mu gituza cya Aburahamu. Amaze kwibikira ubutunzi, amaze kubika hari inyenzi zitari, haleluya, amaze kubika ubutunzi, amina, ndafashijwe, amaze kubika ubutunzi bwe butazabura. Yego, kuko yabonye umukene akamugaburira, akamenya ko ashonje. Yego, Yesu nawe yarabivuzeho aravuga ngo narishonje, nari nzonje, mbanyuraho nimwafungurira, nari ndwaye ndi kwa muganga, nabuzeho ndara nje gukomanga nimwankingurira. Bamubaje ngo iki? Bamubaje ngo iki? Ariko rero niyo nkuru bazavuga ngo baramubwiye ngo Yesu ni umugore yavuze ngo bazava ngo ntabwo nigeze mbamenya, ntabwo twe tukubona mwana wigeze uzaryara. Yesu arababwiye ngo twenge umunsi nza naje nshonje, naje mbabaye, naziye muri wa mukene, naziye muri wa muntu nasabye ngo umwana yabuze amafaranga y'ishuri mu murihire, uwo ngo nimwamurihira, naje mwamanga ku ipangu ryanyu murasuzugura, mwihani magambo ni njyewe burya nagize gute mwasuzugura, bityo nanjye nzabwira ngo nimugende nanjye nimuhagiye gusirize, sirize mbamenye. Tugarutse kuri iri jambo, uyu mukene yahoraga kuki
kurugi imbwa z'umukire abakire hanze bafite imbwa bafite barazitunga barazitunga ntagashobora kubaho adafite imbwa uyu mukene yabagari kugira gute ewe urumva uyu mukene yabaga ari gukoma igihe cyose byarashaga akagenda n'ibisebe afite ibisebe yarafite ibisebe ngo ku maguru imbwa zikamumwinukiriza akari zikamurigata mu birenge imagine umukene yanyura akabona umukene akamutera iki akabona akamutera akamutera umugongo ndio kuzanya ndio kuzanya ngenda ara gwembe kuyikwaza akamusohora na kukari umukene kukari umukene nagasangira n'umukene ariko abakire baza kati karibu muze be mwicare ndo twateguye ibyo byose bakabakira neza buriya rero niko nabimeze no muyimeze umukene arasuzugurwa no twihuse byo muru ngo ije cyarageze ngo umukire ngo yahoraga yambara ariko imyenda y'imyege yubashwe cyane cyane rwose ikomeye imyenda bitara imyego ngo igihe kigeze ngo aza gupfa ngo amaze gupfa ngo nyamutunzi na warapfa none ngo icyabatandukanye nije niki aho hantu ndafashe yego nange ngo nyamutunzi yarazamutse ajya mu gituza cyande cya Abraham aramukijya ati mwana wanjye warababaye ariko wubaha Imana mwana wanjye warababaye ariko ukorera Imana mwana wanjye warasuzugwa ariko ukorera Imana mwana wanjye wowe ibise byarakwishe ariko ntiwajya amapfumu kujya gute wende uruhukira hano wende uruhukira none ngwino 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 ruhukire mu mahoro gituza cyanje ukirane mu gituza ruhukira mu iki ruhukira mu gituza cyanje mwana uko afata umwana wawe ukavuga ati mwana wanje ruhukira mu gituza cyanje mwana wanje ruhukira mu gituza cyanje none ngo Abraham ngo amushyira mu mahoro cyane uyu mwana ngaruhuka amen aramukikira yego ngo umutunzi ngabibonye ngo aravuga ngo ahamagara ngo Abraham we yego ndakwinginze inginga Lazaro akoze urutoki mu maso nibura atonyangirize mu kanwa kanjye kuko ndimo ndashya ndimo ndababara yazamubwiye gute yaramubwiye ngo yaramubwiye ngo Abraham amubwiye gute yaramubwiye ati ahantu uri naho ndi ni kure cyane hari kundi kure cyane hari nubwo n'umwerera munini hari mwerera munini nako mbasha kukugeraho ubwo butunzi ubwo uyu munsi wahawe ibyiza wowe uriho uri mwiza warumutunze ufite uyu munsi ukuramo umworera uzapfa byanga byaka uzapfa wowe ukoresheje Imana ubuzima bwawe urimo bwose ubwubahishije Imana kuko imbere y'abakiranutse n'imbere babayeho nabi baranasuzuguriza ndetse n'abatunzi namwe murakigo ndabizi ariko by'umwihariko twese imitungo iragira gute irarutana hanyuma rero uko ukufasha abantu by'umwihariko biraguhesha amahirwe n'itike biraguhesha amahirwe kugira ngo yo kuzajya imbere y'Imana ati mwana wanjye wakoresheje neza ubutunzi wafashe impfubyi n'abapfakazi wakoze umurimo mwiza mu nzu yanjye inyubako zaraje urazikora mwana wanjye ntabyo ngushinze nawe biraguha amahirwe kuzajya gute yo kuzakatisha itike uyu munsi katisha itike yego nanjye mvuga ngo nemutuzi reka babwire katisha itike uyu munsi katisha itike Amen. Ibuka gato tubwiriza kuri uyu mukozi w'Imana ureka gutaha ejo bundi. Yego, uriya mukozi w'Imana yiri kibutunzi. Yiri kibutunzi. Urabizi neza ko yabitse kutunzi. Yego. Yabonaga amazi. Uyu pastor bita akazifasha. Teo. Ye, akazifasha. Teo yafite muryango akisanga mu bari. Witwa Mayibo. Yego. Yarabutungiye mu rugo. Yaganiraga nabo. Yaganiraga nabo. Bita abantu gabaje. Yarafite amigame. Bakavuga. Aba pampe. Teo bose ntagari bose abire basa. Teo. Teo uyu mupastor. Ye. Yarafite abantu. Yahora gafasha. Kirya none twemeye kurikira ubuzima bwe yagendaga mu babara mu mayibobo akirwa ajya gute abigije ati mwe muraba nige yanjye mana muraba nige banje mana ibyo byose yiriki ubutunzi no mu rugo wibuke ko arafite abantu afite abantu atunze barenza 20 yego nibasanze mu muhanda akabagaburira abambaye ubusa akabambika ubwo ni ubutunzi ubwo ni ubutunzi ahari ni ubutunzi cyaburamu abatunzi Teo uyu mupastor Teo n'urugero rwiza rw'abapastor bafite amafaranga imfubyi zimwe zirabaho nabi ese kandi bazabisiga ufite amazu n'amazu ariko abantu barara hanze ntanumwe bacubikira ngo umurure n'ukwezi nibura
abi wawe yumve ko udakodesha ni urukozi kumwe a saving du franc saving du franc ibyo bintu koze biragukura mu bwoni biragukura mu rwa muriro rwa muriro none wowe reba niba nafashe abantu ubiherezo ryatewe ni byiza ni byiza wowe arajyamye aranezera aranezera bituse biba byiza biba byiza ukoze mwisi ugakora neza ubutunzi bwa kabikara mu ijuru nuko kuza kwisa mu ijuru kabisa mu ijuru amen uko kacyaje numara gupfa ugeza uri mu gituza kwa Aburahamu bwa butunzi bwa wimi kimari za bukwi imari za bukwi bizavuga ati warakoze none se yaravuze ngo ayiwe ngo mbabarira ngo herezo wo muntu wa wundi yasuzugura yego wa wundi yacagamaze wa wundi yishonguragaho wa wundi yumvaga yuko nta kamara afite arati noneho ohereza Lazaro nindagiza ngo ankore akoze utuzi duke amoze nibura kugahanga kuko aho ndimo ndashya aho ndimo ndababara arati wowe warirase cyane wamwishonguyeho iwa gutezaga imbwa zawe ngo zimurye waguma hamwe kandi uretse n'ibyo nyamutunzi wewe uretse n'ibyo imbere yawe gato hari umuriro ugiye gushya ugiye n'ibyo uri kubona ugiye n'ibyo uri kubona mwandi magambo hari ibyo uteganyije kujye kubabara biruse arati noneho wibuka yamubwiye ngo dufashe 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 yamubwiye gute yamubwiye ngo dufashe ohereze ohereze Lazaro cyangwa marayika yewe nyuma yanjye fite abandi batanu babanyabya ayo yasanze batazasaga yakabe rosati abayo shiza gote ya jasiko batazasaga hano none abantu banane kuba abantuze banane kuba abapastor ari ba boss bari kwa bavuga bari kwa basebye ari muri urumva iherezo yabo ni iribi aho ngabo ni batumvira niba banze kumvira Mose na Eliya nabo bazamusanga hariya ndani yagiye ari ikuzimu bazamusanga icyaba cyiza nuko bamenya bakihana kugira ngo n'abatazabasha kugera hariya ahantu yageze nabo bakamenya ngo niba umunyarapfuye tweka dukurikira Imana ubutunzi bwacu reka tubukorere tububitse mu ijuru hakuza kububica hano muri banki zindi banki zitandukanye za popeni zindi nazo simbi nazo simbi ntabwo ari mbi pe ntabwo tugira abantu inama zo kutuzigama nabyo ni byiza ariko ntibasigame ariko banafasha abanyarwanda hazara abanyarwanda nk'ubu babaye kandi wenda urugero njyewe nkunda perezida wa repubulika Paul Kagame nanjye ndamukunda cyane sibyo njye ndamukunda cyane abarabizi kandi abantu mfite indirimbo ndaramuririmbira yamwemera ni umusaza ni umusaza arakomeye ni umukozi w'Imana iyo bivuga kuri cyo bitaniye muri kamera ni umukozi w'Imana kubera iki barumva ni fiyeri just ati kubera iki iyo perezida wacu Paul Kagame iyo haje ibiza umubyeyi atuba hafi arabubakira arabagaburira arabambika ababa hafi uko maze kudupanguke ntamwirukana ntamuteza imbwa aramwakira akavuga ko kantu kwa perezida wa repubulika yego njyewe urabizi ngera mu iki gihugu yego wajya utuka i Burundi yego sha nukuvuga ngo nasanze igihugu cy'u Rwanda ari igihugu kimeze neza yego umusaza waciye nyakatsi hano hantu nta hantu wabona nyakatsi nekarekare urareba hantu hose ukagenda ubu byose ntubone nyakatsi yego ugiye mu bindi bihugu hose hari za nyakatsi hari ibiki uyu musaza se wamunganya iki wamunganya uyu ni umuyobozi ukomeye cyane oya nanjye ndihera nta mahirwe rero yo kwigana na nasari cyangwa se wenda na primaire ariko ubu akamimona arize narangije uretse n'ibyo kandi ni mu gihugu gitekanye umutekano ufite umutekano kandi aho hanaga twari turi kuvuga ubu rekare twatwihishe twatwihishe ariko kandi ufite umutekano tukubwa abanyarwanda baryame batuze baryame batuze Imana ishimwe cyane amen Imana warakoze warakoze hanyuma icyo nari bivuge ni iki nuko iyi leta iyo bonenye kwa Paul Kagame nayo ndayigereranya umuntu ugira gute ndagira umuntu ukorera Imana by'ukuri ati kubera iki iyi leta by'umwihariko ifite umwihariko wayo mu gukorera Imana ati gute kandi mubona abantu batazi iyi leta niyo ngo iyo
hagize ibiza biza yego iyi leta ari duterane nayo duterane covid yaraje na baradukingiye barwanya covid barayi baratugaburiye muri kuma mu rugo ntambwe rwandishwe n'iza urumva rero byumwe ariko ni leta imurongo mwiza nta bwishongo zifite umuturage urabona bafite niki bafite na gahunda ziba ngo mbere na mbere iki umuturage urewe urumva mbere na mbere umuturage buranya kuwa Paul Kagame ngenda mukuru wazama higo kuzambona nka musubuza ati imana uri mareka w'imana mu Rwanda uri mareka w'imana mu Rwanda ngo ubutunzi bwe abukoreshereza imana kandi afasha abanyarwanda n'abatari abanyarwanda uri umurundi wowe hari ikibazo kiri mu Rwanda ndetse n'abandi banyarwanda babyumva n'abatoko n'abandi barundi babyumva n'abandi n'abakongomani babyumve n'abagande babyumve urwanda niki n'amahoro aho uhamya gatoko ndakora yego urakora ndakora ngabika amafaranga nje neza hari umuntu yagutera igihugu cy'Rwanda cyagiye iwacu uzo kuvita amafaranga akayakwaka ndakwambura yego iyo mvuga ati iki gihugu gifite umutekano yego igihugu gifite umutekano uravuga bikemera uragiriza bigakunda urahanura bikemera yego se nta mutekano wahanu wahanura yego wahanu uhamya wiciye mu Rwanda uratumye yego imana igwe umugisha ari mati kuri jambo ry'Imana turi kuri jambo ry'Imana yego nari ndagutse kuri bugunu leta idufasha tube nibazo covid ikadufasha kuma mu rugo yaje baratugaburiye ibiza biraje nibaduteranye mbese ibintu byose bakadushyigikira muri byose hanyuma rero ndagira ngo sari yuti nyakubahwa Paul Kagame ndamuha isari ndayimana ukuri imana ijye imufasha kandi imana ijye imuburambe arushe kutuyobora turamukunda cyane hanyuma uyu mutunzi mwumvishe ibyamubayeho ibi bintu nari mbigarutse ko perezida yigeze kubivugaho yigeze kuvuga ngo niba uturanye n'umuntu ukarya ukamena ukajya gute uka umuntu kandi nk'abagabo uri umuntu umuturanye n'umukene uturanye n'umukene ukazana ibimena ukabiha imbwa zikabirya zikabirya kuki utabiha umuntu ngo mugire umutima nk'uwo perezida afite mwitwa pastor mugire umutima nk'uwo yakwa Paul Kagame afite kubera iki ngende biheraho nakure muri ADP nta mu pastor wigeze undihira ariko nyakuwa Paul Kagame ashyiraho uburezi kuri bose ngewe ndiga muri promotion narize umenye ubwenge kubera iki mugire umutima ufashe reka dusoze wenda tugira abantu inama yego iyo murumva twumvishe mutunzi nyamutunzi yagize gute yagiye yagiye ahantu hababaje nazayo umuntu twamuse mu ijambo ry'Imana yagiye ahantu agayitse twagerageje kuri Theo uyu wapfuje mu pastor yafashaga amayibobo yakoze ibikorwa byiza ubu nawe ari kwa Raza arameze neza ubutunzi rero dufite tubukoresheje umurimo w'Imana neza Imana neza buriya ni byiza kugira ubutunzi mwisi no mwijuru kabugira ukabugira n'ukuva mu byiza ujya mu bindi Imana ishimwe cyane niko bimeze amen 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 Imana ishimwe cyane hanyuma dukomeze kuba reka tugire abantu inama kwanyuma tubabwira ngo ubutunzi bwose ufite by'umwihariko bukoresheza Imana neza ubutunzi bwose ufite abantu niko banga ku gipangu iwawe ngo bateze imbwa oya ahubwo bakimurire ubagaburire ubagaburire abashonje ubacumbikire ubutunzi bwawe urimo nabubika neza kandi by'umwihariko aha turi habaye abandi ntabwo uri ntaguri umuntu wa mbere ku isi oya ntaguri umuntu wa mbere ku isi harabahoze kera izi nkweto nambaye reka nyikuremo umuntu iyi nkweto nambaye muyirebe ntabwo ari njye wa mbere nyambaye ubu hari abantu benshi bayambaye urumva iyi nzapfa nyisige niba mamba iyi nkweto abandi bazayambara ni imyenda bazayikuramo bazanyaga ibindi byenda by'ibyenda byo runaka murumva muri byarengeye ngaha turi ngo hari abandi natwe tuzahava haza abantu igifite agaciro ni iki nta mateka meza tubagirira amateka meza tugirira kandi niyo aduhesha agaciro atuma tugira imbuto Imana ishime cyane turagira inama rero n'abakene tugira inama abakene turagize na tubakira inama reko abakene kuri tugiye kugira inama reko abakene nabo okay mubye ari abakene nabo bakore neza bakore niba ari abo bamwe bakoramo ku mufuka bakore nabo bajya guhiga bakubahiga niba ari igitiyo bagiye basenga Imana asenga Imana Imana dufashe tugira neza ariko ukora abo buke bafite babukoresha nabo uko
igihe muzabwira nabo muzababwira ariko wundi gusenga no gukora ni kimwe mu bintu Imana ikoresha imwe mu bintu kuko niba ngo mana kazi Imana yakaguri kuri tete Mose Imana yamusanze ari kuri tete hanyuma uyu bita Gideon uyu nguyu Imana akoresha inesha abamedian Imana yamusanze ari guhura ingano iramukoresha ati Gideon uyu munsi abandi barihishe none rero wowe haguruka Hagruku jende. Kanu jende kima kata. Kata jende kareka. Namara kafit. Kata jende kareka. Kani mandri guhu. Kata jende. Awadi mihi. Shato kata jende kata. Jenda. Hati. Mungure kura huri inga no. Awadi mihi. Manu mwana amara kufit. Jende kima kata sawa zingana. Jende kima kata sawa zingana. Wawu nukuru mchende. Imbara kaza uko zingana. Uyumusi. Jenda kuri. Kwishasiye ndena fatigitiyo turagusengera aho kuzima imana nabanebwe dushaka nabanebwe dushaka mu Rwanda iterame rijyane nibivuduka gukora yego sibyo niko bimeze kandi nukora yego ibyubonye yego ubuke no gukorera imana yego ubuke kwika ubutunzi yego ubuke kububikana kuko azagira igihe imana ibikwibukira ibikwibukira nubibike mwisi cyangwa ubike kubijya gusa aho ibirike nawe mwijuru mwijuru kugira ngo uzabashe kubona ubutunzi imana ishime cyane rero kino turavuga ngo imana ikunda abantu bakora abakene ne mwango abakire mugira urwitwazo mutega imisi abakire oya ahubwo abakire namwe muhakaza abakene bese umufashe umunsi ariko namwe muhakaza kandi akazi ko muhaye umukuye ku irembe wabo gukomanga igipango cyari turi munsi niba umwe akazi cyangwa nakamurangiye byumwe ariko uramuremeye uramuremeje azaba umuntu kandi navuze ngo umukene uyu munsi usaba kuba ari umukene yego umuco akamusuzugura umwaruka mutera ishoni yego abantu ukabona ari mayibo yego abantu ukabona ari marini yego ejo ukazabona afite ejo ukabona muri fewe kubera iki iva mu gukora nibyo leta yacu kuvuga ngo njye nkunda kukwira kuri leta za kereza za leta kuko bagira amahame amahame y'intore harimo no gukora yego sibyo harimo no gukora gukora ni kimwe mu bintu bihesha umuntu agaciro none ndajya mbwiye turavuga gutumwe ariko utambaye neza ninde wakumva amafaranga we amafaranga ariko mwibisira ko ari ikintu kitwi faranga we faranga n'umuntu yose urimo kabera neza afite amafaranga yuri umukene ariko reka mvuga kaka ari umuntu yigeze bamwo naki nayi faransa cy'umukene uzi iyo byaturutse ariko uzufite amafaranga jambo ry'umukene ufite amafaranga wakije aba bakariguha iba ariko uzufite amafaranga yego uhaguka mu gitaro ukabwiza abantu ukabwiriza abantu bose bose bagahaguruka kugira umuco gukora yego kugira umuco gukora uri umukene uhagurutse urana warahagurutse urahagurutse urahagiye kuvuga turavuga icyo bari kuvuga imana igwe umugisha kuko si twahure kwicana icyo rizwa twizeye imana Emmanuel hanyuma rero imana ibaho umugisha hanyuma turabasabira umugisha imana ngo ibahe umugisha kanya mureka ari bushaka ko iyi cyane ikura ntukabure gukora subscribe na share na comment iyi cyano iri hijambo ry'Imana kandi ukomeje kuvuga ije byubaka Imana iba umugisha cyane kandi ndakomeje kwifuriza igihugu gitemba amata n'ubuki ndakomeje kwifuriza umugisha kandi bangura ngo salute you tubakuri ingofero bayobozi bacu b'igihugu cy'u Rwanda tubakuri ingofero abashinzwe umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ko turi kuva gutya twatwisanzuye nuko dufite umutekano kandi mwiza ura ni Visit Rwanda muzaze murebe namwe aba diaspora n'abandi batandukanye muzaze murebe ibyiza bitatse Rwanda uyu Rwanda ufite ibyiza ubizeza Rwanda ni igihugu kimeze neza Imana iba umugisha amen hanyuma bakire mufasha abakene kandi abakene mukore namwe muzakira ariko byumwe ariko mwese mubihuriza mwe mukubaha Imana intego ni ukuvuga ngo mwubaha Imana kandi utuzuye mwubaha ishize Imana hatagira usuzugura undi mufashanye ahubwo muzamurane hamwe n'ijambo ry'Imana Imana izagira ikinirema murakoze yego ntugasuzugura umukene ako kantu ngo ndisoza nabo ntugasuzugura umukene ntugasuzugura umukene Imana yaremwe n'Imana yaremwe n'Imana nawe arimwe n'Imana yaremwe n'Imana nawe mutandukani uyu munsi urakize uyu munsi urakize uri ku mudevance uri ku mudepasse aho azaguca ejo yakudepasse aho utefaza ni munsi mubahaga gahunda no kubaha data nafashijwe amen ndafashijwe gahunda no kubahana Imana ibaho umugisha amen namukoze hanyuma murakoze murakoze cyane reka dusenge Imana yego dusenge Imana mukoze wewe reka dusenge Imana haleluya amen uwiteka Imana nguru ugira neza wowe ugira icyo mukagikomeza yego ngwino ugira icyo ukora kandi gikomeze ufashe itereke bazimira ijambo
rigere ku mitima y'abanyarwanda ndetse n'abatuye hanze y'u Rwanda mu isi ya Yesu Kristo. Iri jambo rigira imbaraga kandi ureka abantu bose bicishe bugufi, abantu bose bagira urukundo nk'u Rwanda, kandi abantu bose bafashwe n'iri jambo, kandi abantu bose bubahane kuko Imana ishobora byose. Urakoze mwami Yesu, ubahe data zo gukora abanebwe bose muri iki gihugu bakurwa aya mu isi ya Yesu. Ubakoreze imbaraga mbiza ziteze umunebwe mu isi ya Yesu Kristo, kandi mwami Yesu ufashe igitere cy'abazima abakire uyu mutima wo gufasha abakene kuko Imana ishobora byose. Urakoze ukomeze kuduha amahoro yawe n'umutekano mu izina rya Yesu Kristo, mbisabye nizeye. Amen.